twongeye turatomboye bana b'Imana, kuba tugiye guhura na Nyagasani. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda. Ije kudukiza kuri wa gatanu w'icyumweru cya 31 bisanzwe, tariki 8 Ugushyingo 2024. Ngaha amasomo agiye kuduhuza n'Imana. Isomo rya Nyomoro Paul Mutagatifu yandikiye Abanyafilipi, umutwa wa gatatu umurongo wa 14 kugeza kwa 21, n'umutwa wa kane umurongo wa mbere. Mwebwe bavandimwe, mugenze nkanjye kandi mwitegereze abakurikira urugero tubahaye. Koko rero nabibabwiye kenshi kandi n'ubu ndabivugana marira, hariho benshi bagenza nk'abanzi b'umusaraba wa Kristo. Amaherezo yabo ni ukorama, kuko inda yabo bayigize Imana yabo, maze bakikurikiza mu byagombaga kubatera isoni, bo baharanira iby'isi gusa. Twebwe iwacu ni mu ijuru, niho hazaturuka umukiza dutegereje, uzahindura ukuntu umubiri wacu wa gitindi ugasa n'umubiri we wakirana ikuzo, akoresheje ububasha afite bwo kwigarurira byose. Nuko rero bavandimwe banjye nkunda kandi nkumbuye cyane, mwebwe byishimo byanjye n'ingororano yanjye, nimukomere mutyo muri Nyagasani nkora mutima zanjye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 122. Nimuze tujye mu ngoro y'Imana twishimye. Mbega ibyishimo nagize igihe bambwiye bati, ngwino tujye mu ngoro y'Uhoraho. None urugendo rwacu rutugejeje ku marembo ya Yeruzalemu. Yeruzalemu, uri umurwa wubatse neza, umujyi ucinyiye cyane. Aho niho imiryango ya Isiraheli, imiryango y'Uhoraho iza mu mutambagiro. Aho niho Isiraheli iza gusingiza Uhoraho uko yabitegetswe. Niho hari intebe y'ukomoka kuri Dawudi, intebe yicaraho igihe cy'imanza. Nimuze tujye mu ngoro y'Imana twishimye. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo y'Ivanjili Ntagatifu kwanditswe na Luka, umutwe wa 16 umurongo wa 1 kugeza kwa 8. Muri icyo gihe Yesu akomeza kubwira abigishwa be ati, habayeho umuntu w'umukungu wari ufite umunyabintu yashinze ibintu bye, maze bamumuregaho ko abipfusha ubusa. Aramuhamagaza aramubwira ati, ibyo numva bakuvugaho ni ibiki? Murikira ibyanjye, kuko kuva ubu utazongera kumbera mu bintu. Nuko umunyabintu aribaza ati, nzabigenza nte ko databuja nkuye mu bintu bye? Guhinga sinabishobora, gusabiriza binteye isoni. Mbonye uko nzabigenza kugira ngo nimara kuva mu bintu bye nzabone abanyakira iwabo. Nuko ahamagaza abari mu imyenda ya shebuja bose umwe, maze ahera kuwa mbere amubaza ati, databuja umufitiye umwenda ungana iki? Undi aramusubiza ati, ibibindi ijana by'amavuta y'imizeti. Undi aramusubiza ati, ibibindi ijana by'amavuta y'imizeti. Umunyabintu aramubwira ati, akira urupapuro rwawe wicare wandikeho vuba ko ari 50. Hanyuma abaza undi ati, wowe uri mu mwenda ki? Aramusubiza ati, imifuka 100 y'ingano. Aramubwira ati, akira urupapuro rwawe wandikeho ko ari 80. Nuko shebuja atangarira uwo mugaragu w'umuhemu, kuko amenye kwiteganyiriza, kuko abana b'iyi si mu mibanire yabo barusha ubwenge abana b'urumuri. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro, nimwishime munezerwe, kuko Nyagasani aducungura. Muyoboke w'Imana, Nyagasani arifuza gutambuka iwawe. Niba hari abantu ushinzwe, Nyagasani arifuza gutambuka akwibutse uburyo ugomba kubacunga. Niba hari ibintu ushinzwe, Nyagasani arifuza gutambuka iwawe kugira ngo akubwire uburyo bwiza bwo gucunga ibyo bintu. Niba hari umurimo ufite, hari umurimo ushinzwe, Nyagasani yakurebye n'umunsi asanga hari igihe wasanga utawukora neza. Nyagasani arakureba, ushobora kuba ufite ikigega, ushinzwe amafaranga, ushinzwe kwita ku bandi. Nyagasani ari gukureba, nanjye ari kundeba, agasanga ari uko tutabikora neza uko ashaka. Muri aka kanya Nyagasani arifuza kutubwira uburyo bwiza twamucungira, ubundi tukabaho neza tumukorera, kuko dukunda byahebuje. Mu micungire twongeye twibutse uburyo butatu bwo gucunga. Hari gucunga ibintu, gestion materiel, hari gucunga amafaranga, gestion financiere, hari no gucunga abantu, gestion humaine. Muri ubwo buryo uko ari butatu, ngo bugoranye cyane kurenza ubundi, nubwo bwa gatatu gucunga abantu. Ngo burya washoboye gucunga abantu ukabashyira ku murongo neza, niba bagucungira amafaranga neza, niba bagucungira bya bintu neza, uzasanga abantu bazi gucunga neza akenshi bahera ku bantu, kugira ngo babantu ejo n'ejo bundi
nibo bazabafasha none kwakira bya bintu, kubona bya bintu. Nawundi uzasanga mu makoraniro yacu, mu nganda zacu, abakozi bibi uko bashaka, kubera iki? Kubera ko bafata nabi, kubera ko bahemba nabi, kubera ko bagaburira nabi, kubera ko utabitaho. Bakwiba ngo nawe barakwibye, cyangwa ntuzanameze ko bakwibye. Kubera iki? Ntago wamenye gucunga neza abakozi. Patro, ucunga ryari abakozi bawe? Kubacunga ntago ari ukubahozaho ijisho, ntago ari ukubacunga kugira ngo uze kureba uburyo ubacenga, ahubwo kubacunga ni ukuza kubacungura, kubagirira neza. Bityo umuntu wayo akazi ujya uvuga uti, nanjye koko ndifuza ko umuntu azatera imbere, azamererwa neza, ndifuza ko uno muntu mpaye akazi azabaho neza, nifuza ko uno muntu njye guha umurimo azamererwa neza, uyu murimo ukazamutunga, uyu murimo ukazamuhesha umugati. Ngo kuko wakagombye gucunga, kwiga gucunga abantu ababyeyi imwe nicyo kinanira abantu benshi, nicyo gituma inganda nyinshi zihomba, nicyo gituma ibigo byinshi bihomba, kuko batazi gucunga abantu. Uze kurangiza kuzirikana kuri amasomo, uvuga uti harya abo nshinzwe mbacunze nde, harya abo nshinzwe ndabitaho. Nawe ubundi ibintu byo biroroshye kubicunga, kuko nyine bitakurusha ubwenge. Ariko abantu bo ushobora gucunga umuntu akakurusha ubwenge, rero bikazarangira agukoranye, bikazarangira narengiye kuvuga kwibye, kuko abantu b'isi bafite amayeri yo kwiba. Gusa icyo abahimisha nta kintu ni ubunyangamugayo, kumenya kubatwara neza nk'uko Imana nabo yabatwara. Burya Imana yagushinze ikintu ibigira ngo ugitwara uko ishaka. Ese wowe iyo ucunga ukorana na shobuja ugucungishije? Amasomo rero tujye kuzirikanaho, natwigisha gukorana na databuja wadushinze kugira ngo ducunge neza, uburyo bwo gucunga neza ibintu, amafaranga ndetse n'abantu. Nta bundi ni ugukorana n'uwaguhaye akazi, gukorana na patro, gukorana n'Imana. Nindamuka nkoranye n'Imana nzamererwa neza, nzabaho neza. Isomo rya mbere twazirikanye riratwibutsa ko umuntu udakorana n'Imana birangira nabi, ari igihombo. Pawulo arabagira ati, abageza nk'abanzi b'umusaraba, amaherezo yabo ni ukorama, inda yabo bayigize imana yabo, maze bakikurikiza mu byagomba kubatera isoni, bo baharanira iby'isi gusa. Amen. Pawulo arakubona, nanjye aramburira, igihe cyose nihaye gucunga ibintu nkongera ngashakisha ibintu byinshi cyane, akenshi usanga ndi kwivuruta mu isayo, nyamara yaba nacungaga umutima, ngacunga abantu, nkagira abantu neza, byakamfashije kuba inshuti ya Kristo no kuba umukunzi w'umusaraba, kubabara na Kristo kugira ngo nze kubabarira abandi. Na Zaburi uyu munsi iratwibutsa uburyo bwiza bwo gucunga, no gucungira mu ngoro y'Imana, no gucungira ku Mana. Nimuze tujye mu ngoro y'Imana twishimye. Amen. Iyo uri kumwe n'Imana urishima. Ngo uburyo bwiza bwo gucunga ni uko uri kumwe n'Imana. Umuntu wese uri kumwe n'Imana arahirwa kandi arishima. Washakashatse Imana, washakiye mu ngoro, akenshi usasanga tushakira amasoko, tugashakira mu bihuru no mu bigunda, nta kindi dusaba usibye umubabaro. Ariko washoboye kugana Imana abona iki? Abona ibyiza, abona ibyishimo. Gucungira ku Mana. Ivanjiri umunsi nayo iraduha uburyo bwiza bwo gucunga, aho batubwira umukungu wagize umugaragu akamushinga ibihe byose. Uyu mukungu arerekeza ku Mana, yikize ku bintu byose, igira ibyo gushinga bitewe n'impano ufite, bitewe n'uko ushaka kwamererwa neza. Bikerekeza none kuri uno mugaragu. Uyu mugaragu yaba ari njyewe nanjye, nyagasani yashinze abantu ikamushinga imirimo n'ibindi byose biyobora umuryango w'Imana aheza. Rero njye nawe hari igihe wasanga tudacungira Imana neza. Ivanjiri iratwibutsa impande ebyiri, uruhande rw'umukoresha ndetse n'uruhande rw'umukozi. Akenshi usanga mu micungire yacu dushaka gufata umwanya wa nyiri ibintu, tugashaka gufata uruhande rw'Imana aho gufata uruhande rw'umuntu uri gucunga. Ese wasanga na Imana igira iby'inshinga, ariko ugaza gusanga naragigarurye nsiga narafashe umwanya w'Imana? Kuri ifoto y'umuntu ucungira kazarangira umuri yibye n'umwanya wose utwaye, birerekeza na none ku mwanya Imana iduha. Ariko ugaza gusanga nta na gake duherezaho Imana, nta kanya ko gusenga tukigira, takanye kuguhura n'Imana tukigira, kandi umwanya wose ari uw'Imana. Uyu mugaragu arankebura nawe aragukebura, ujye twiruke inyuma y'amafaranga, inyuma y'amakuzo, inyuma y'ibintu, tukaza kwibagirwa ubuntu bw'Imana, tukaza kwibagirwa ko tugomba guhura n'Imana iyo yadushinze ibyacu.
akeshi mu buzima dukunze no guhura n'abantu aho guhura n'Imana. Uburyo bwiza bwo gucunga abantu ni ukubaza Imana, ni ukwegera Imana. Harya nkora iki? Twumvise uburyo umugaragu byarangiye, shebuja mwirukanye mu bintu bye, ariko twumvise nawe amayeri yahimbye. Aya mayeri arakwerekeza ku mayeri y'abana bo ku isi n'ubundi azabapfira ubusa. Ryategeko rigira riti uracenga ugacenga ugacenga abandi ariko bikazarangira wowe ari wowe ucenze. Urabeshya ukabeshya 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 ariko bikazarangira wowe wibeshye. Uri ukiba ukiba bikazarangira wowe uyibye. Kubera iki? Ubuhemu, uburara, kwikubira, ushaka gushyira ukizana, ushaka kwiharira ibintu bya databuja. Nawe nanjye dufite ibyinshi nyagasani dushinze, dufite aho nyagasani dushinze. Uyu ni umwanya wo kongera kureba uko ujya ubisohoza, uko uyobora. Yamvuga igira iti umuyobozi utayobora arayobya, kandi kuyobora ni ukuyobora ku Mana. Ongera urebe ibigega ufite, ongera urebe inganda ufite, ongera urebe ibyo utunze. Ese uracyari kumwe n'Imana cyangwa urabyikubira ukabyiharira ukishyira ukizana? Ibyo ukaba wabikuye mu Imana. Uyu mugani uratwerekeza kuri gahunda zacu dukora, tugapanga ibintu byacu byose, imishinga tuzageraho, ariko Imana itarimo. Gupanga ubuzima bw'imbere, ariko Imana itarimo. Kwiteganyiriza, ariko duteganyiriza mu Mana. Kubika, ariko tukabikira mu bindi bitobotse, mu mifuka itobotse. Kubera iki? Ngizo za ruswa, aho twagiye twimura Imana. Kuko nikubiye ni muri Imana. Iyo wimuye mu Imana mu byawe, ntaho usigarira. Usigarana ubusa. Kwitoza gushyira Imana mu mishinga yacu yose. Ibyacu byose ntibiduheza Imana. Uko dufuhira Imana, uko tuzitira Imana mu mishinga yacu, migambi yacu. Ati nyagasani mbabari hangana none nduhagere, nuze kumvundira tumvogere. Ugasanga turi kwikubira, turi guheza Imana mu byacu. Dusabe neema kudaheza Imana mu byayo. Wowe ufite iki cyangwa ufite iki? Akenshi turikubira tukajya ngo ni byacu, igihe tukakigira icyacu, abantu tukabigarurira, ibintu tukabyigarurira, tukaza kwibagirwa ko byose ari byande, ari by'Imana. Imana niyo yadushinze, na niyo n'ubundi igomba gutugenga muri ibyo bintu dufite. Dusabe neema gutigenga, ahubwo tugengwe n'Imana mu byayo yadushinze. Impano Imana yaduhaye, impano y'ubuzima, byose n'Imana iri kubigenga. Uko tuzabaho muri ubwo buzima, byose n'Imana iri kubigenga. Ibyo tuzaronkera muri ubwo buzima, byose n'Imana iri kubigenga. Ni kangahe nagiye mbona ibintu nanyiza kubibona nkabwira Imana ati bye Imana, tuzongera dusubira ubutaha, ukazongera kugaruka ku Mana bya bintu bigize gute, bya bintu bishize. Wagize ngo uri umuhemu gake, nkuko abenshi twagiye tuba abahemu. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, umushomeri umwe yagiye gusaba akazi mu ruganda. Bamuha akazi ko kujya abika amafaranga, bumvikana na nyiri uruganda ko azajya amuhemba amadolari 100 ku kwezi. Nuko rero akajya abika amafaranga yose atambutse mu ruganda. Ukwezi kwa mbere kuragera, baramuhemba wa mushahara we koko, arishima cyane. N'ukwezi kwa kabiri, nuko mu kwezi kwa gatatu atangira kwibaza ibibazo byinshi. Koko ubu databuja kujya atanyongeza, kandi yinjiza amafaranga menshi, uruganda ruri kunguka cyane, amamiliyoni n'amamiliyoni acaho y'amafaranga. Koko akampemba utu dufaranga tungana dutya? Azakomeza yibaza ibibazo ati ndamutse mubwiye ngo nyongeze, ashobora guhita nyirukana ako kanya. Nuko yongera aribwira ati ubundi se nirwa mubwira ngo anyongeze, kandi ari njye uyakoramo, kandi ayinjira ko atabaye hazi, antambuka aba ari menshi cyane, ubu nta buryo nakwiyungura ubwenge. Nuko atekereza uburyo azajya yakira amwe, ubundi ndakabitsa kuri konte ye. Nabwo bigeze aho ngaho aravuga ati databuja ndamuzi, afite ubwenge bwinshi, ashobora kuzagera kuri konte zanjye, ubundi akabona yabaye menshi akurikira ya mpemba, ubundi agahita yitwarira yose. Nuko aza kuvuga ati vumbuye ukuntu namugenza kugira ngo atazijyana na rimwe arabukwa ko hari ibyo nyanjye njya mutwara. Nuko amafaranga yinjiye akanyarukira mu giturage akaguramo umurima. Nuko buri kwezi y'intego ko azajya agura umurima, igihe ataguze umurima akagura ishyamba. Nuko amezi 12 ageze, urumva yaramaze kugura nk'ibanza 12, amaze kugura nk'amashyamba n'amazu. Nuko amaze kugwiza ibintu hirya no hino, afata icyemezo cy'uko agiye kwandika asezera
kugira ngo ajye gukora mu bintu bye yo kongera kuba umucakara wa shebuja ajya kwikora ku giti cye kuko yari amaze kugwiza byinshi yandika ibaruwa isezera amaze kwandika ya baruwa ashyiza shebuja birumvikana shebuja yarababaye cyane ati koko uragiye ariko n'ubundi aramureka arigendera ageze aho yaguriye ya mirima agira ngo atangire yikorere ba nyiri mirima biyemeza kuyimuhereza ariko kugira ngo abone icyangombwa cy'uko yegukanye mirima hari sinyatire yagombaga kubona nuko rero ageze aho agombaga kujya gusinyisha wagombaga kumuha ibyo byangombwa byose by'iyo mirima iyo mirima yose yari nyiri rwa Rwanda handi yakoreraga nuko agiye gusaba icyangombwa bikaza kumusaba ko ari nyiri uruganda uza kumusinyira aho yaguze umurima hose yajya gusaba icyangombwa akaza gusanga ari nyiri uruganda ari nawe nyiri ya mirima ari uzamusinyira neza neza wa mukozi areba hirya areba hino yibaza uburyo uwo mwaka wose amaze agura iyo mirima uburyo nta n'umwe umwanditseho na n'ubu yicaye atyo ntabwo ashobora gukandagira muri uwo murima kuko nta cyangombwa nyine afite ariko ibaza uburyo azasubira inyuma akongera kujya gusaba akazi ubuzima bwaramucanze ese najya gusaba akazi azongera asubira inyuma ajya gusaba akazi shebuja na n'ubu ya mirima yose yaguze nta n'umwe arakandagiramo ni shebuja n'ubundi ukiri kuyikoresha kuko icyangombwa ko kiyegukana n'ubundi ni shebuja uzamusinyira n'ubundi ni shebuja ugomba kukimuhereza kuko ariwe n'ubundi ariwe nyiri ya mirima bayoboke b'Imana Yesu Kristo akuzwe nicyo bita gusahurira mu nduru ukiba bikazangira rero kwiba bikazangira wihekuye ugahekura abandi ukabahekura bikazanya nawe wihekuye ku munota wa nyuma ngiye mvugo na n'igira iti ugambana nawe nawe uzapfa kugambana niba ugambana uwiba nawe nuko bizagera nyine bazakwiba uzajya kwiba wewe ibintu byinshi cyane bizarangira nawe ugize ute wiyibye kwibura bitabuze kazarangira utakaye ngaho bita nyine abahemu umuhemu wese nawe n'ubundi birangira bamuhemukiye birangira hemukiwe birangira yihemukiye tujye kuzirikana ku bintu bitatu kongera no munsi dutekereze ku bintu dushinzwe ibyo dushinzwe gucunga wasaga ubyikubira ukavuga uti ntawundeba reka nkoremo ikingezi nuko ntabiza kubura mubyeyi aka kantu gace uturongo dutatu ikizakubwira kuri inyangamugayo igipimo cy'ubunyangamugayo bwawe ni umuhanga wavuze ati nuko bazagusiga mu cyumba cyuzuye amafaranga ntuge na rumwe ukoraho naho ubundi ikizakubwira ko uri inkundamugayo uri umuhemu nuko uzavuga uti mbo iki cyumba ntabwo amafaranga abazi ukaza kurangira yarambitse imbere y'ishati ukuye nka yawe wanagenda ugasiga icyumba kirangaye ntiwuke no kugikinga nuko abajura bose bakaza bakiba nk'uko natwe igihe ducungira Imana akenshi dukunze kwishyira ugakura wishyira uzi ko ucungira abantu ibintu uzi ko ucunze uri umunyakigega ariko kugira ngo uzafungure ufungurire abandi ahubwo wowe urafungura ugafungura warangiza ugahita ufunga mbega bibiri nk'uko kwikubira kwikanyiriza kwigwizaho imitungo rusange kwikubira ibintu by'abandi mbega ubusambo buri aha uzasanga ibigo byacu byinshi byaragiye bihomba kubera iki ba bantu baducungira ba bantu babika akenshi barabika bikaza kurangira babikiye iwabo ariko amaherezo uzazirikane ngo nyagasani barakuruzi urahisha ugahisha ukaza kurangira nyagasani umunsi umwe azakuvumbura ashobora no kutakuvumbura wowe ubwawe ukazivumbura ukarangira utashye nyine kubera iki nyagasani arakuruzi araturuzi twese ntacyo ushobora gukora Imana itakuruzi ni ngombwa rero kwitonda tukamenya uwo ducungiye ninde ni Imana ibyo ducunze ni ibiki ibyo Imana aduhaye impano gukora neza buri gihe ujye wibuka kuganira n'uwagushinze imirimo cyangwa nawe ushinzwe mwongere muganire murebe ku masezerano yanyu hari igihe umwe akeneye kongezwa kongere tuvugurure amasezerano yacu birerekeza ku mubano wacu n'Imana uko tuticarana n'Imana utwongere tuganire ku kibazo cyavutse ushaka kugira ikibazo cy'umushahara buke kongera ukabwira Imana uti nyagasani ahandi uva ntanyuzwe umfashe nyagasani icya kabiri twazirikana ni uko abantu benshi kuri nosi twabaye de fonctionnaire de Dieu twabaye nk'abakozi b'Imana turakora tugakora nk'abategereje igihembo ku Mana abategereje umushahara tukaza kwibagirwa ko ducungiye Imana ibintu byinshi byerekeza ku masakaramentu byayenda dukiza
aduha impano nyinshi, aduha ingabire nyinshi, aduha umukiro. Umukiro rero biradusaba gukorana nyagasani buri gihe cyose, uko ducungira Imana bidufasha kumenya uburyo ducunze. Icya gatatu twazirikanaho ni uburyo nyine ducunze ibintu. Akenshi dukunze kwikubira kandi ari iby'Imana, abantu ushinzwe ukaba waragize abawe ati abantu banjye, abantu banjye, ukikaza kugira ko ari abantu b'Imana ushinzwe. Turasoreza ku itegeko rya nyuma rya Kiliziya Gatulika, droit canonique, rya nyuma ry'1952 rigira riti: Salus animarum lex suprema, la loi suprême de l'église, c'est le salut des âmes. Ni ugukiza abantu. Itegeko rikuru rya Kiliziya ni ugukiza roho z'abantu. Nareho ngira urebe, niba utaribye abantu, niba ibyo ukora ari ukugira ngo abandi bakire, ni umukiro w'abantu. Abo ushinzwe, ibyo ucunga ni ugucungira Imana. Abantu ushinzwe ni ukugira ngo uzabayobore ku Mana bagere mu ijuru. Ongera rero, nta bantu watakaje, niba nta bantu wikubiye, niba nta bantu watwaye cyangwa wo bakagutwara, ukibagirwa ko ucungira Imana, ukibagirwa ko uw'Imana, ukibagirwa ko ari Imana ugomba gukorana urugendo. Gukorana urugendo n'Imana, bityo nkamenya ko Imana ari ishinzwe, na niyo yashinze ibyo mfite, akaba ariyo buri gihe yancungiraho ndetse no kwicungira. Dusabe inema kudaheza Imana mu byacu, dukorane n'Imana buri munsi, tuvugane n'Imana buri munsi, tugendane n'Imana buri munsi, tubane n'Imana buri munsi, kuko niyo dushinzwe, na niyo dushinga ibyo yadushinze ku mpuhwe zayo. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masumbuko na Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.